Buri mwaka abanyamahanga 55,000 bahabwa uruhushya rwo gutura no gukorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Biba binyuze mu guhabwa ikarita ya Green Card. Uyu munsi imyiteguro ni myinshi kubitegura gukina uwo mukino kuko uri hafi no gutangira. Ni umukino w'amahirwe uguhesha iyo karita ya Green Card. Abo mvuze ni nk'agatonyanga mu nyanja ukurikije abasaga miliyoni zirenga 14 basaba guhabwa Green Card buri mwaka. Gusa amahirwe ntabasha kubasekera bose. Abo bose bifuza gutura muri Leta Zunze za Amerika haba hari ibintu byinshi baba batazi. Mu kiganiro cya none kuri Hot 250 TV tugiye kuvuga ku byiza bya Green Card. Tunayisobanure, tumenye ibisabwa ngo uyihabwe, uko bigenda iyo umaze kuyihabwa, uko bigenda iyo umaze kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, icyatuma uyamburwa, igihe imara, na zimwe mu mbogamizi zibaho iyo umaze kugerayo. Njye mwumva nitwa Isabelle Dusengimana, mbahaye ikaze mu kiganiro cya none mbasaba gukora subscribe. Yemwe we gendaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Mu myaka myinshi ishize Amerika yagize ikibazo cy'uko abantu bakora akazi bari bake cyane bigatuma n'abahari bagakora amasaha menshi bavunika. Cyari igihugu gituwe n'abantu bake birumvikana. Nyuma nibwo batangiye gushyiraho uburyo bwo kwinjiza abanyamahanga mu gihugu cyabo kugira ngo bahature kandi bahakorere. Ntabwo ari gahunda yavuwe muri Amerika kuko yatangiye gutekerezwaho mu 1940 mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose. Icyo gihe yatangiye yitwa Alien Registration Receipt Card. Ubu buryo bwaje kwemezwa ari nabwo bwahise butangira muri gahunda ya Green Card Visa. Ushobora kwibaza ngo Green Card ubundi ni iki? Green Card ni icyangombwa gihabwa umuntu yemerewe gutura muri Amerika no kuhakorera mu gihe cy'imyaka 10, ashobora gusaba ubwenegihugu nyuma yaho cyangwa se akaba yavugurura iyo karita. Iyi karita yo gutura burundu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika izwi cyane nka Green Card kikaba ari icyemezo rukumbi gitangwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kikaba gihabwa abantu batari Abanyamerika aho bahabwa uburenganzira bwo kuhatura no kuhakorera akazi bitagusabye gushaka visa kuko iyo wamaze kubona iyo Green Card visa uba uyifite. Kubona iyi karita rero ntibyoroshye, bishobora kugutwara imyaka itari mike kugira ngo uyibone. Hari uburyo rero bugera kuri bune umuntu ashobora kuyibonamo, nubwo bumwe buzwi cyane ari Green Card Lottery cyangwa se tombora amahirwe, imikino nk'iyo ngiyo ukina ugatsinda cyangwa ugatsindwa. Ushobora rero gufashwa n'umuryango, umukoresha nk'impunzi cyangwa se ukayibona mu bikorwa byinshi bitandukanye bitangazwa buri mwaka binyuze mu mbuga za internet. Reka nyuremo muri make ibindi bintu bishobora kuguhesha Green Card atari tombora izwi na benshi. Hari uburyo bwa mbere bwo kuyisabirwa n'umuryango. Ibi birashoboka cyane ko umuntu yahabwa Green Card mu gihe afitanye isano n'umuntu wagiye gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni ukuvuga aramutse ari uwo mwashakanye cyangwa se umwana wawe ariko utarengeje imyaka 21 y'amavuko cyangwa se umubyeyi wawe aba yemerewe Green Card. Mu bihe bimwe na bimwe ariko birashoboka ko umuntu utari muri ibyo byiciro nawe yayihabwa ayikwiye kuba afitanye isano ya hafi nk'uwo wenda muvukana utari munsi y'imyaka 21, abana bawe barengeje imyaka 21 ariko batarashyingirwa cyangwa se n'aba baramaze gushyingirwa bitewe n'impamvu nyayo ituma usaba iyi karita. Gusa byumvikane neza ko ibi byose bikorwa kuba mufitanye isano ya hafi cyangwa se ni ukuvuga ku bantu muba mu nzu imwe cyangwa se kwa se cyangwa se kwa nyina. Ubwo ni uburyo bwa mbere ushobora gusabamo Green Card ukayihabwa. Ubwa kabiri ni ukuyisabirwa n'umukoresha. Ibi cyane birashoboka ko umuntu yabona akazi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika
Ibi rero bishobora kuguhesha ikarita ya Green Card gusa ari uko umukoresha wawe ari nawe ugomba kwemeza koko niba akazi yakaguhaye hanyuma ukuzuza impapuro zabugenewe kugira ngo uhabwe iyo karita. Ku byerekeranye n'imirimo rero binanashoboka cyane ko wabona iyi karita mu gihe waba hari umushinga wenda ufite ushaka gukorera ku butaka bwa Leta z'Ubumwe za Amerika cyangwa se wabasha gutanga akazi imirimo ku bantu bari muri icyo gihugu. Hari ibyangombwa cyangwa se amategeko akurikizwa. Hari ushobora kubona Green Card nk'ushaka ubuhungiro. Ku muntu udafite umutekano mu gihugu abamo nawe ashobora kwandika asaba iyi karita akayihabwa bitewe n'ikibazo yagaragaje gituma ashaka guhunga. Ibi rero bisabwa amategeko n'amabwiriza. Reka tujye ku buryo bwa nyuma ari nabwo turi buze kwibandaho mu kiganiro cya none, uburyo bwo kuyibona bw'amahirwe. Green Card Visa Lottery ni nk'umukino cyangwa se betting aho ugerageza amahirwe yawe yagusekera ukayihabwa. Uburyo rero ari nabwo abantu bakunze gukoresha ari benshi cyane ni ubwo buryo usaba iyo karita nta kindi kintu na kimwe bagendeyeho mu byavuzwe haruguru. Ni uburyo rero bwashyizweho na Leta z'Ubumwe za Amerika mu rwego rwo guha amahirwe abantu bose bashaka guturayo no gukorerayo. Buri mwaka hakaba hatangwa amahirwe y'abagera ku 55,000 bavuye mu bihugu bitandukanye ku isi. Ubu buryo rero bukaba bukorerwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ku rubuga rwa murandasi rumwe, bukaba nta kiguzi kindi busaba uretse gusa kuba ufite ifoto wifotoreje ku rukuta cyangwa se ku gitambaro cy'umweru igaragaza amatwi, kuba kandi uri mu gihugu cyemewe gukina Green Card uwo mukino, kuko hari ibihugu bigera kuri 21 bitemerewe kuwukina. Ibyo ngibyo bigenda bihinduka bitewe n'uko Amerika ibishaka. Kuba kandi utanga amakuru agaragaza niba warashatse cyangwa se uri ingaragu. Ikindi kintu bagusaba mu gukora application ni ukuba ugaragaza umuryango ufite, niba ufite abana, umugabo cyangwa umugore. Kuba wararangije nibura amashuri yisumbuye ni ukuvuga imyaka 12 yo kwiga harimo primaire na secondaire. Kuba nibura hari akazi wakoze imyaka 2 cyangwa se indi myaka 2 yo kwimenyereza. Hano baba bakeneye experience mu kazi runaka kugira ngo bamenye niba koko uzatanga umusanzu ku gihugu. Mu ifishi kandi isabwa ugomba gutanga amakuru yihariye, urugero nk'izina ryawe, itariki wavukiyeho, igihugu uvukamo, umujyi utuyemo, urwego rw'amashuri wize. Ni amakuru kandi utanga no kuri buri wese mu bagize umuryango wawe niba ushaka ko muzajyana, urugero nk'umugabo cyangwa se abana mufite. Ibyo byose bigendana n'amafoto yabo. Ku bijyanye n'ururimi, gusaba tombora ya Green Card ntabwo bigombera kuba uzi ururimi runaka. Muri rusange benshi mu batsinze harimo n'abatari bazi icyongereza batsinze iyo tombora, kandi bimukiye muri Leta z'Ubumwe za Amerika baratura barakora. Iyo uri gusaba kwitabira iyi tombora ntibakubuza cyangwa se ntibakubaza ibijyanye n'amafaranga utunze, oya, igihe bibaza wenda nyuma wamaze kuyitsindira. Icyo bigusaba ni ukugana ubisobanukiwe akagufasha gukora iyo foto ijyanye n'ingano yifuzwa, hanyuma ugakurikiza amabwiriza mu gukora ubwo busabe, hanyuma ukabwohereza kuri urwo rubuga rumwe rwa interinete gusa rwa America Green Card Visa Lottery. Iyo umaze rero kubyuzuza urategereza amahirwe yagusekera bakagufata, nibwo utangira prosesi yo kujya muri Leta z'Ubumwe za Amerika. Icya mbere usabwa ni aderese z'umuntu utuye muri Leta z'Ubumwe za Amerika. Ubwo tugiye mu gice cya kabiri cyo kumenya ngo ni iki gikurikiraho iyo umaze kuyihabwa. Uba wemerewe gutura muri leta ushaka iyo ariyo yose, aho ushaka ahariho hose, ariko ukaba ufiteho nibura umuntu uzakwakira. Uyu muntu uramwishakira bitewe n'isano mufitanye, bitewe n'uburyo muziranyeho cyangwa se abuziyo. Muravugana niba azagutuza mu nzu ye cyangwa se niba uzajya umukodesha. Uyu muntu impamvu wamugusaba ni ukugira ngo bizere ko ufite nibura umuntu uzakumenyereza ibyo utazi muri icyo gihugu ugiyemo gishya. Imyitwarire yaho, umuco waho, amategeko yabo, akazi kabo, imyigire yabyo, yose bizakenera byose uwo muntu ababigufashamo. Iyo birangiye kubona uwo muntu uzakwakira
hari igihe baguhamagara ukajya gukora interview bakakubaza ibibazo bitandukanye biterwa n'uwakubajije cyangwa se n'ibigezweho mu kubaza. Hari ikindi kandi cyo kuba harimo ibizamini ugomba kwipimisha kugira ngo barebe ko ufite ubuzima buzima, harimo nk'ibizamini by'igituntu, sida, hepatite, diyabete n'ibindi bisabwa bitewe n'umwaka ugezeho. Hari umubare w'amafaranga uba ugomba kuba ufite kuri konti, kuko iyo ugezeyo nta bufasha bundi leta iguha bwihariye, kuko uritunga urimenya. Niyo mpamvu basaba ko hari ubushobozi runaka bw'amafaranga ugomba kuba ufite kugira ngo utazateza ibibazo igihugu. Cyakora wawemerewe kubona akazi mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri. Kubona akazi muri Leta Zunze za Amerika ntabwo bigoye, kuko ni imwe mu ntego ituma bashyiraho green card. Igihe ushaka gukora akazi ariko kajyanye n'ibyo wize byakugora cyane. Ariko buri wese waba warize utarize, waba uzi ururimi waba utaruzi, hari utuzi dutandukanye duhemberwa ku masaha uba washobora gukora. Ni nayo mpamvu uzumva abazungu bavuga ngo igihe ni amafaranga, kuko kuba muri Amerika uhemberwa amasaha wakoze. Ibi rero birumvikana ko niba uri mu bashaka green card ugomba kuba ufite umuhate wo gukora cyane, kuko ntabwo amafaranga yakuzanira wicaye. Ikindi kintu ukurikizaho ni ukwiga ururimi. Iyo ugeze muri Amerika utazi ururimi, haba hari amashuri y'abantu bakuru bayigishiriza ubuntu, ariko bitakubuza gukora na ya mirimo navuze idasaba ko wize. Urugero nko gukora mu nganda zitandukanye, gukora muri kampani runaka, kuba umushoferi, gukora mu masoko utunga ibintu, gushekinga abantu ahantu runaka, kuba umuzamu, umusekirite, gukora amasuku mu bigo runaka, guterura ibintu muri za supamaketi, kubipanga mu bubiko n'ibindi byose bidasaba amashuri cyangwa ururimi. Aha rero iyo utazi ururimi baguha ubufasha cyangwa se bakaguha kampani irimo abantu bazi ururimi uvuga. Ikindi cyiza cya green card ni uko niba ufite abana bato uhabwa ubufasha mu kubatunga ku bijyanye n'ibyo kurya. Ikindi twamenya rero ni uko ushobora kwamburwa iyo green card. Ushobora kwamburwa iyi green card igihe cyose ugiye hanze y'Amerika iminsi irenga 364 ukagumayo utabanje no kubisabira uburenganzira. Gukora ibyaha bikomeye nabyo biri mu bintu byatuma wamburwa green card. Kurenga ku mategeko y'abinjira n'abasohoka biri mu bintu byatuma wamburwa green card n'ibindi tutarondora. Yaba ku bantu bakuru cyangwa abana, ni ngombwa kwiga icyongereza rwose kugira ngo ubashe kubaho muri Leta Zunze za Amerika. Icyongereza impamvu ni uko kigufasha kubona ibyo ukenera, kubona akazi, gukora akazi neza, guhana amakuru n'abandi banyamerika no kumenyera vuba ubuzima bwo muri Leta Zunze za Amerika. Ese bisaba iki kugira ngo umuntu abone ubwenegihugu? Nakubwira ko green card iyo uyihawe yego wemerewe gutura muri Leta Zunze za Amerika no kuhakorera, ariko ntabwo bukugira umunyamerika ubwo bwenegihugu ntabwo burabugira. Ahubwo umuntu ufite ikarita ya green card ashobora kwemererwa kuba umunyamerika nyuma y'imyaka 5. Niba kandi warashakanye n'umunyamerika utegereza imyaka 3 gusa birakorohera. Ibisabwa by'ibanze muri Amerika muri rusange haba harimo nibura amezi 30 muri Amerika mu myaka 5 ishize kuba warabayeyo, cyangwa se nibura amezi 18 mu gihe cy'imyaka 3 niba warashakanye n'umunyamerika uhatoye. Basaba kandi gutura muri leta imwe cyangwa se intara byibuze amezi 3, kubaha itegeko nshinga rya Amerika no kubahiriza amategeko yose agenga igihugu. Bisaba kandi kuba ufite ubumenyi buhagije mu rurimi rw'icyongereza n'ubumenyi bw'amateka bw'abanyamerika na guverinoma. Reka dusoreze kuri iki kintu tuvuga tuti kuba muri Leta Zunze za Amerika, benshi babyibeshyaho bumva ko ari ukuba muri paradizo, ntabwo ariko bimeze. Muri Leta Zunze za Amerika nk'ibindi bihugu byose haba n'ubugizi bwa nabi, ariko nanone bubaho muri leta zimwe na zimwe twavuga nk'aho usanga zirimo abantu bacuruza ibiyobyabwenge, ariko ntabwo ari hose kandi si cyane, mbese ni nko mu bindi bihugu bitandukanye. Gusa ibikorwa na serivisi muri Leta Zunze za Amerika birahenze, nk'abarera abana, abakozi bo mu rugo, abashoferi, abita ku bantu, kubona icyo wabahemba byakugora. Niyo mpamvu ugenda witeguye ko nta mukozi uzagufasha iyo mirimo, ahubwo uzakikorera ubwawe. Izindi mbogamizi ni amafunguro nayo ubona umugabo wa gasiba undi, kuko ifunguro ry'ibanze ridahenze muri Leta Zunze za Amerika rigura nibura hagati y'amadolari 20 na 25, ubwo ni 2025 tugenekereje ku muntu. Ariko yifuza n'amafunguro ahendutse, rya funguro bita ingirwafunguro naryo riba rihari igihe cyose ku 1,000 cyangwa se ku idolari 1
muri restora za McDonald's. Aba kandi kibazo kirungu menshi baje bahura nacyo warumenyereye kuba mu gihugu cyawe wisanzura ubonana n'abantu zivugana na buri munsi musurana hano rero bisa nk'ibihinduka ho gato mu gihe utaramenyera ugira irungu ukabaho wenyine ukigira ugasabana ariko gake babiri hasi cyane kuko abantu bose baba bahuze bari kureba uko babona amafaranga ndetse nabwo uzirumva bari mbarwa ntago ari nko mu gihugu cyawe Indi ngorane wenda ni ronda ruhuri ishobora kubaho aho usanga birabura babishisha cyangwa se hagati yabo bakishisha abazungu usa n'ibigenda bigabanuka uko imyaka igenda isa no kuburenganzira bwa muntu buharanirwa abo kandi kibazo kijyanye na transport igihe udafite imodoka yawe kugira ngo ubashe kugera ku kazi ku gihe twabimenye ko amasaha yabo aba baza bisi rero zirahaba ariko ziratinda bitewe n'uko ziba zanyuze mu rugendo rurerure zanyuze ku mari tatandukanye cyakoze bagiye nko ku isoko cyangwa mu bindi bikorwa bitajyanye n'akazi wayitega ariko niba witegura kujya ku kazi gerageza wishakire imodoka yawe kugira ngo utazica amasaha ukisha n'akazi gusa hano ku mpungenge ngo biroroshye kuko leta ishobora kuguha inguzanyo ubuyemerewe kugira ngo uguri yawe ukagenda wishyura buhoro buhoro Ikindi kandi kijya gitonda abantu n'impinduka zijyanye n'ikirere rima. Habaho igihe cy'ubukonje kibanza kugora bamwe ariko bagenda banamenyera kuko mu mazu yabo haba harimo ibyuma bishyushya cyangwa se ibikonjesha mu gihe cy'ubushyuhe bi rero ntabwo byakabaye imbogamizi ikirere umuntu agenda akimenyera. Reka rero mbashimire mwese twabanye muri iki kiganiro hari nibura amakuru y'ibanze umenye kuri Green Card uyu munsi wimenye kuri Hot 250 TV. Reka ngusaba gukora subscribe niba hari ikibazo so ikifuzo cyangwa itekerezo ufite kuri iki kiganiro ntanze utwandikire muri comment ndabashimiye mwese mugire ibihe byiza yemwe we genda ho turatsinze 250 nukuri ndabemeye